Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Mariko. Umunsi umwe ku isabato Yesu anyura mu mirima y'ingano, abigishwa be batangira kugenda bazimamfuza. Abafarizayi niko kumubwira bati, dorere kuki bakora ibibujijwe kuri sabato? Arabasubiza ati, nimwasomye uko Dawudi yabigenje igihe ashonje akabura ko agira we nabo bari kumwe, nuko yinjiye mu ngoro y'Imana mu gihe cya Abiyatari umuherezabitambo mukuru, akarya imigati mu muriko atashoboraga kurya kuko yari igenewe abaherezabitambo bonyine, kandi akayihaho n'abari kumwe na we. Nuko Yesu arababwira ati, isabato ibereyeho umuntu ntabwo ari umuntu ubereyeho isabato. Nicyo gituma umwana w'umuntu agenga ndetse n'isabato. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Kristo Yesu akuzwe. Mwihanganire uko ngiye guterura ngo tuzirikane aya masomo matagatifu ya none. Hari ibyo Abanyarwanda bita guca inka amabere. Ni ukugira gute? Wagenje atyo aba yakabije, kuko ari imvugo cyangwa se uri kuvuga ngo sinaciye inka amabere, abavuga ati sinakabije, sibyo? Hari umwepiskopi wigeze gukoresha inama abasaseridoti bose ba diyosezi ubwo icyo gihe bakomeza bavuga bati, dore byagenze gutya, iki kibazo dufite cyaturutse kuri kanaka, kandi koko bari bafite ikibazo kiremereye muri diyosezi yose, kiremereye abasaseridoti, kiremereye n'abarayiki. Noneho arababwira ati, rero mwabapadiri mwe, mwese nimuceceke. Iyo inzu iri gushya ntabwo abantu bamaranira kuvuga ngo ni kanaka byaturutseho, ngo dore ni hariya byavuye. Icyo bihutira ahubwo ni ukuzimya, siko bimeze? Nuko bose batahana iryo jambo bagenda barizirikana. Iyo umuntu ari kugoreka amategeko kimwe n'amateka, ubundi akantu gato kabaye aragatumbagiza cyane, agakagira ikintu cy'umusozi muremure, mbese nk'uko abafarizayi babigenza. Twumvise ukuntu kumamfuza ishami ry'ingano babihinduye nko gusarura byuzuye, babihinduye nk'aho umurima wose abigishwa bawurangije, ndetse ni nk'aho banahuye n'izo ngano bakaba batangiye kuzihunika mu bigega. Kandi iyo mirimo yari ibujijwe ku munsi wa sabato. Ndavuga iyo mirimo y'ubuhinzi kimwe ndetse n'iy'ubworozi, ariko bafashe akantu gato
baragatumba jiza wakajiru musozi kuburyo ukoze ugenje atyo inzara yagiye kumuhitana cyangwa se yaragiye kugwisari bavuga ko ari nkaho cinka mabere ni byiza ko twitonda cyane tukitonda rwose kugira ngo twumve iby'amategeko ya Kiliziya iby'amategeko y'igihugu iby'amategeko dusanzwe tugenderaho hato hatabura mu rukundo maze tukitwara gifarizayi imigati twumvise ivugwa ubundi muri ivanjiri iyo migati yabaga ari 12 abayisiraheli bakayishyira ku meza y'ingoro bibuka imiryango 12 ya Isiraheli Nyagasani yagaburiye Nyagasani yitayeho kandi akayiha kuruhuka kuruhuka umutwaro umutwaro wari ubashikamiye wari ku ntugu zabo umutwaro w'ubucakara ni byiza ko igihe tuzirikana amasomo atagatifu nk'uku nguku twabyumvise no mu isomo rya mbere kimwe na Zaburi havugwa Sawuli na Dawudi Yesu Kristu amugarukaho mu ivanjiri avuko Dawudi yabigenje akarya imigati ubundi yarigenewe gusa abasaserdoti ubwo twavuga ngo gusa yarigenewe abapadiri abahereza bitambo ariko arahinjira mu gihe cya Abiyatari Abiyatari amwemerera kurya iyo migati igenewe gusaba hereza bitambo ndetse ahaho n'ingabo ze ahaho n'abantu be bari bamuherekeje nabo bararya kugira ngo badapfa kuko icyo bari kurengera ni gikuru cyane ugereranije n'ayo mategeko umuntu yakeka ko bishe imyitwarire rero ya Abiyatari imyitwarire ya Dawudi ihuje n'iya Yesu Kristo kuko udutegeko dutoya kuducogocogo dukurwaho n'amategeko makuru kurengera ubuzima ntiwasanga umuntu yishwe n'inzara afite agataroke ku muhanda maze ngo umwambure n'utwo ngutwo ngo uvuge ngo uri kubahiriza itegeko ntiwasanga abantu bariho basamba maze ngo uvuge ngo buriya ngo ntabwo yari akagarukira Imana mu muryango remezo umuntu ararembye ariko tuti batisi mu bwo ni ugutegereza akazakira akiga amezi atandatu imyaka itatu kugira ngo abazabashe kubatizwa kandi nyine ari gusamba kubera ko twaciye no muri genocide hari igihe cyo gushyingura imibiri abantu bavuga ngo none se ngubwo ngo turabasomera misa kandi barahije n'abapadiri twese turabasomera misa ngo harimo n'abapagani ngo babu nyagasani mana yanjye ntabwo abantu baba bari mu ntambara basumbirijwe ngo umuntu yinjire muri butike asanze bafunguye akuremo isukari ngo bavuge ngo ni ubujura kandi asumbirijwe yendaga gupfa uwo muntu ntabwo abaciye nka mabere uwo muntu ndetse aba ari kubahiriza ndetse itegeko ry'Imana kuko ari kurengera ubuzima kurengera ubuzima busumbye utwo dutegeko twundi ntuzafata ikintu cya mugenzi wawe nibyo ubwo riciye bugufi kuko hari irindirire isumbyeho umuntu ari kurengera ni byiza ko twitonda cyane kugira ngo yaba amategeko y'idini
amategeko yo mu rugo muryango remezo se amategeko ajyanye n'igihugu amategeko ajyanye n'ibishingwe ataza muri quartier ataza kwibagiza itegeko risumbya yandi ariyo tegeko cy'urukundo Yesu Kristo rero abafarizayi baramureba ati hanyuma ugatuma aba bantu bica sabato ya myitwarire rero ya gifarizayi twese yatuzamo kandi ku mpande zombi umuntu ushaka koroshya umutima we ngo agatima nama kagira amahoro ati nundi sinacinka amabere cyangwa se nundi nawe ushaka koroshya umutima nama akavuga ati uriya muntu yacinka amabere ni byiza ko twitonda cyane tukamenya kugira umutima nk'uwa nyagasani Yesu Kristo kuko nubwo bamushinja ko bangije ku buryo bukomeye nyagasani aravuga ati muritonde cyane itegeko ry'urukundo ndetse n'Imana y'urukundo iri hano isumbye kure sabato umuntu afite agaciro kari hejuru cyane y'ibibazo by'ubukungu n'ibibazo by'amadini umuntu afite kandi agomba guhabwa agaciro cyane bavandimwe rero udutegeko twa kera twa sabato twakuweho n'itegeko ry'urukundo Imana yatugaragarije mu wabare urupfu n'izuka bya Yesu Kristo maze umwa Imana ubwayo iratwiyereka muri ubwo bubabare urupfu n'izuka bya Yesu Kristo guhimbaza rero urwo rukundo Imana yatweretse bisumbye kure utwo dutegeko tundi twahozeho twe dutegeko tundi twabanje haje irindi tegeko risumbye ayo ngayo nayo mpamva abakristo bubahiriza icyumweru kuko bari kuzirikana urukundo rw'Imana Imana ubwayo kandi uko Yesu yagenje bikatubera urugero rusumbye izindi zose dushobora kugira hano ku isi ntabwo twatwarwa n'ubucakara bw'amategeko cyangwa se bwa business ngo twibagirwe urukundo nyagasani Yesu Kristo akunda buri wese muri twebwe atukunda abakuto n'abakuru akunda abatunze n'abakene akunda abataguza akunda abaguye mu cyaha akunda abintungane n'abatagatifu rwose cyangwa bibwira ko ari abatagatifu akunda ababashije kwitabira igitambo cy'ukaristiya nk'uko nguku akunda n'abatabashije kuza mu gitambo cy'ukaristiya nk'uko nguku twese tutari guca imanza ahubwo tukareba umutima w'Imana ukunda ni byiza ko twitonda cyane rero twitonde cyane kugira ngo tutumva Kristo ari we ucinka amabere ari gukunda mugenzi wawe ari kuvuga ati nuriya nawe ni umwana wa Aburahamu nuriya nawe akeneye urukundo rw'Imana nuriya nawe nimujye kumwumvisha impuhwe z'Imana uko zireshya ubugari bwazo n'uburebure bwazo n'ubujya kuzima bwazo icyo gihe kiliziya izarushaho kwerekana Kristo kandi abantu bazayigana abantu bazagana uwo muryango remezo abantu bazagana iyo paruwasi abantu bazagana urwo rugo ni mugenza mutyo niyo abantu bakumva bacinka amabere mukomeze mutyo Mutagatifu Agustini abivuga neza ngo kunda maze ukore icyo ushaka cyose niyo wabizira maze rero iyi nzira igushya ntabwo abantu bari kuvuga ngo reka twicare neza ku meza dore amategeko yo kwicara ku meza dore kufata ikiyiko dore kufata ifurusheti iyi nzira igushya mwese ntabwo mwaba muri kuvuga ngo ninde wayitwitse ahubwo mumananira no kuzimya ibindi bizaze ubundi
Teresa Mukuru ati isi iri mu muriro ukomeye cyane mwebwe mukita kutuntu duto cyane monde est en feu ntabwo ari igihe cyo gutekereza utuntu duto cyane udutekereza udufifitse abakristo shitani ntatushyire mu bitekerezo mu dutekerezo dufifitse ahubwo tugire cya gitekerezo gikuru urukundo rwa nyagasani Yesu Kristo nago twaje guhimbaza muri Karisiya ntagatifu nayo gitambo tugiye kwibuka nayo gitambo tugiye gutura ntago ari no kwibuka ahubwo nyagasani araba ari kudukiza akakanya nka cya gihe cy'ikaruvariyo